once what, some of them, so they'll grow up to be pastors and worship leaders. Abandi kandi bazaba pastor abandi bazaba baramyi b'Imana. That they will bring people here in this city to come to worship you. Kugira ngo bazahamagarira abantu bo muri uyu mugi kuza kukuramya Imana. Lord Jesus, I thank you and praise you. Ndagushimiye mwami Yesu. You want all these good things for these little ones. Ndabizi ko ibyiza byose ubyifuriza bano bana Imana. I pray that every single one in this city will get together and protect them and be with them. Ndasabira abantu bose atuye muri uyu mugi kugira ngo bazajye barinda bano bana kandi babane nabo. That Lord, that you will be the hedge protection over them, that the people, the adults in this city will also come along these little ones and protect them. Kugira ngo n'abandi bose batuye muri uyu mugi bazumve bano bana batangire kugenda babafasha mu buzima bwabo. To remind them the goodness, your goodness, and that to help them to grow up to be a man and woman of God. Kugira ngo bazahore babibutsa ibyiza byawe bazakure baba bagabo n'abagore bakuzi kandi bagukorera. Thank you, Lord. I pray all of this in Christ Jesus' holy and awesome name. Urakoze mwami Yesu tubiseze mu izina rya Yesu wera. Amen. Amen. So now, you notice that I go to the sound table and talk to the sound technicians, the audio and video people. Natambutse ari imbere ntangira kuvugisha bari abateknisiye ndimo baganiriza. It is because I was training college as engineer and researcher. Impamvu wabonye sanga bari abantu buriya nange nigishijwe nize ubuengineer. In fact, the US government commissioned a research that US government commissioned a research. Leta ya Amerika hari igihe yigeze gusaba abashakashatsi kugira igikorwa bakora. That I'm actually the one who came up with the idea that helped to invent the smartphone technology. Bashakaga abantu bashobora gufasha kugira ngo abantu babashe kugira telefone ntoya ariko iri smartphone. Your smartphone is actually a computer inside. Ubu iyi telefone mureba ahangaha iyi ni computer yuzuye. But computer used to be that big. Muzi ko computer yanganaga n'iyi bafure mureba ahangaha. Buriya computer yanganaga n'iyi bafure mureba. But the technology I helped invented helped computer to be a manufacturer so it can be this big. Nange ndi mu bakoze computer bayigira ntoya bayikura yari nini cyane muri America rero ndi mu bakoze computer tuyigira ntoya cyane tuyishira muri telefone. But God has said to me, ariko umuki Imana yambwiye, Steve, no matter how many inventions you come up with, no matter how many software or hardware you created, those will not last as long as the soul of one individual. Umva rero ko Imana yambwiye, hallelujah. Imana yambwiye ngo Steven, nubwo wakoze ibyo bintu bikomeye, nubwo wakoze ibi bintu, ntabwo bizaramba, ntabwo bingana n'ubugingo bw'umuntu umwe waheza Kristo. And that is why I come to you today from many miles away, because I know that all these technology, all these riches and wealth in this world is not, does not compare to just one of you, your soul. Reka babwire, hallelujah. Muzi impamvu naje mvuye iwacu nze kubareba hano. Namenye neza ko ubutunzi bwo mu isi bwose, tekinoloji yo mu isi yose, nta n'imwe y'ubutunzi bwo mu isi ingana n'umwe byibura muri mwebwe woze imbere y'Imana. To God, the most expensive house, the most expensive car, the most expensive anything is not worth your soul. Ku Mana rero, zanze umubona zihenze, ya modoka mubona zihenze, bya bintu byose mubona bihenze, birarutwa n'ubugingo bw'umuntu umwe gusa. That is how important you are. Buriya muri abantu b'ingirakamaro bitangaje. You say, okay, well, Steve, I don't know about that. You know, I'm just one among millions. How can God care about me so much? Umuntu yakwibaza ngo, ah, Pastor Steve, ibyo uvuze nge ntago ari uko mbizi, kubera ko turi za miliyari nyinshi ku isi. None se mvuge ngo nange Imana yambaye agaciro kageze ku rwo rwego urimo uvuga. But let me tell you a few stories. Ariko reka nkubwire iyi nkuru nawe ku bwawe. In the Bible, it recorded that Noah, when he was living, he was the only one who listened to God and lived the righteous life. Bibiliya tubwira ngo igihe cya Noah yari we wenyine gusa umukiranutsi ubasha kumva Imana no kumvira Imana. When everyone else was doing bad things, he was the only one
who does good things and listen to God when God told him to build an ark. Abantu bose bari baravuye ku mana batangira gukora ibyo bishakiye ariko no wasigara wenyine asigara wenyine ari we wenyine uramye imana wumva n'imana akayemera. Now ark is a big boat. Murabizi neza inkuge ya Noa n'ubwato bunini cyane. So people around him laugh at him, said, "Ah, oh, you are so stupid." Aha, abantu bari begereye Noa baratangira kumuzaga ati, "Noa, wabaye igicucu rwose. Wabaye igicucu." You're building a big boat for what? Urimo urubaka ubwato bungana gutya ngo buzamara iki? There's no ocean nearby. None se, kurimo wubaka ubwato nta nyanja twegereye. Wabi byagenze bite Noa? Are you going to take that big boat and then lift it by yourself and carry it to the ocean or the river? Abantu batangira kumata ariko se Noa we. None se ubwato wubakiye ku musozi uzabushyira ku mutwe ubwikorere ubwishyize mu nyanja. Now, the ark that Noah was building can hold all the animals in the world. Reka babwire, bwa bwato bwa Noa yubatse ubwato bungana n'uko inyamaswa zose zo mu isi zoza zikinjiramo kandi zikabamo. So at least two, meaning that at least a male or female animal can get onto the boat. Ariko zibiri byibura ikigabo nibyo byaje bikabonaho byicara. People said to Noah, "You are so stupid. Why do you building something like this?" Abantu basanga Noa baravuga ati, "Uri igicucu Noa. Ibintu wagiyemo ni ibiki koko?" You see, God will protect you. Imana izakurinda. What he told you to do. Imana izakurindira muri cya kindi yagutegetse gukora. Hallelujah. Even it seems to the people around you that you are doing something stupid. Nubwo baguturaniye bakubwira atariko ibyo wagiyemo ntusubucucura ariko reka nkubwirire ijambo. But God is the smartest one that exists. Ariko Imana ni inyabwenge itarigeze. Nta muntu n'umwe ugira ubwenge nk'ubw'Imana. No one can outsmart God. Nta muntu waba umunyabwenge nk'Imana. And sure enough. Imana yarakweretse. Sure enough. Rain comes down for 40 days and 40 nights and flooded the whole earth. And those people who laughed at Noah suddenly is laughing no more. Reka babwire, iminsi imvura yaguye iminsi 40 isi yose yuzura amazi. Reka mbabaze, barya muri ya minsi nyuma y'iminsi 40 barya basekaga Noa bongeye kumuseka. Barakusetse, bari bagihari. If you listen to God, iyo wumviye Imana, God will protect you from all disasters. Imana izakurinda ibyorezo byose. If you listen to God and do what he told you to do. Iyo wumviye Imana kandi ugakora n'ibyo utegekwa gukora. Okay, but you say, "Steve, that's just one person. Let me talk about Abraham." Yeah. Ushobora kuvuga ati, "None se uwo ko ari umuntu umwe Noa, none se ubwo twese tubaye Noa." Ariko reka babwire Ibrahimu nawe. Abraham lived a long time. Ibrahimu yabayeho mu gihe cya kera. And so did his wife Sarah. Yabanaga n'umugore we Sara. When Abraham was 100, Sarah 99. Igihe Ibrahimu yari afite imyaka 100, umugore we afite 99. They had a child. Babonye umwana. Have you ever heard of that? Iki kintu mvuze murakizi hano iwanyu. Hari umusaza muzi ufite imyaka 100 n'umukecuru w'imyaka 99 hano mu mudugudu wanyu wari wabyara. Do you know someone? Hari uwo muzi wabyaye? Now, even with the amazing technology today, we have hard time doing that at all. Nubwo barimo bavuga ngo hariho tekinoloji mu isi ishobora gutuma umuntu abyara akuze, ariko nagira ngo mabwire mu myaka 99 nta mugore nabona yabyaye. But God, nothing is impossible for God. Ari kureka mbabwire, hallelujah. Duha Imana icyubahiro. Hallelujah. Nta na kimwe cyakomerera Imana gukora yakigambiriye. So God is saying to you, Imana nawe yaje kubwira uyu munsi. When you had lost all hope of something that you wanted that ever happened. Niba waratakaje ibyiringiro, hari icyo washakaga, ariko ntiwakigeze nk'uko wagishakaga. Like a man 100 years old and his wife 99 took
ukaba ugeze mu myaka wenda utekereza ngo ni nk'aba muntu wari mu ijana umugore ari 99. God says to Abraham, his loin live and to Sarah's womb live. Hallelujah. Hallelujah. Umva icyo Imana yabwiye inda ya Iburahimu. Imana yabwiye Iburahimu ngo Iburahimu we, mu nda yawe nihagaruka ubuzima. Sara we, mu nda yawe nihagaruka ubuzima. Uyu munsi Imana yaje kukubwira ngo nawe garurirwa ubuzima. Indoto zawe bya bindi watekerezaga nubwo bigaragara ko utazabigeraho mu buzima, ariko naje kukubwira ngo nibyongere kandi bibeho mu izina rya Yesu. Nta kintu gikomereye Imana na kimwe kibaho. Umuntu yabaza ngo none se Steve, ko tubwiye abagabo gusa, nta bagore bo Imana yagaruye mu ibyiringiro? Well, let me talk about women in Jesus genealogy, you know us. Reka babwire abagore aho Yesu yakomotse, abagore Yesu yakomotsemo. Now, her name is Rahab, who lives in Jericho. Hari umugore umwe. Oh, dash. God says, as long as you turn to me, I will tell you to live. Imana iravuga ngo noneho rero nubwo wahoze uri umwanzi wanjye, ariko kubera ko wampindukiriye ugahindukira ubwoko bwanjye, nanjye nkubwira ijambo ngo Rahabu baho. Ahubwo nta nubwo ari wowe wenyine Rahabu uri bubeho. Haleluya. Ntabwo Rahabu uri bubeho wenyine, ndetse n'abagukomokaho bose n'ababyeyi bawe nabo nibabeho ku bwawe. Reka nongere mbabwire undi mudamu muri Bibiliya kandi. In this case, there's two. Aha hantu hari abadamu babiri. It is Naomi and Ruth. Habayeho umugore witwa Naomi, hakabaho undi mugore witwa Ruth. Now, Naomi was from Israel, but her and her husband and two sons actually left Israel to go to another country. Naomi yafashe urugendo ava muri Israheli aja mu kindi gihugu ari kumwe n'umugabo we n'abahungu biwe babiri. There, Naomi's husband died. Bukeye umugabo wa Naomi arapfa. The two sons married wife, Opa and Ruth. And then the two sons died. Babagore nabo abakazi biwe babiri ba Opa na Ruth nabo bapfa, abagabo babo bombi barapfa. Now, Naomi said, all right. Okay, I know now this must be a sign from God. I want to return to my home country. Kugeza igihe Naomi yabwiye ati aho bigeze ndabona ni nk'igihano cy'Imana, reka subire mu gihugu cyacu. She says to her daughter-in-law Ruth and Opa, do not come with me. I'm so old, even if I have a chance to have a son, will you wait for that son to grow up and marry him? Arababwira ati bana banjye bakazana banjye, sinshaka ko tujyana namwe. Kubera iki? Nubwo nabyara umwana none, ntabwo uwo mwana yazakura ngo abashake mu abagore biwe. Ntabwo bishoboka, ni musigari wanyu. Bibiliya tubwira ngo Orupa afata umwanzuro asiga nyirabukwe, ariko Rusi ahobera nyirabukwe aramubwira ngo ntabwo byashoboka ko nagusiga. Rusi rero ntabwo yari yaravutse mu bwoko bw'Imana. But she wanted it. She said to Naomi that your God will be my God. Ariko avuga ijambo. Haleluya. Haleluya, twese duha Imana icyubahiro. Ariko Rusi avuga ijambo ryiza, abwira nyirabukwe ngo uhereye none Naomi Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. So by that God says, okay, now you are my people. Uhereye uwo munsi avuze iryo jambo, Imana ihita ivuga ijambo iravuga ngo Rusi uhereye none uhindutse umwe mu bwoko bwanjye. If you say to God today, uyu munsi nawe wagira icyo ubwira Imana, God, you are my God, ukabwira Imana ngo uhindutse Imana yanjye none, immediately God will say, yes, now you are my people. Imana yahita ikubwira uno munsi ngo yego uhereye none uri mu bana banjye. Imana ntagaraho yahagarikiye gusa. When Naomi and Ruth went back home to where Naomi
came from. Rusi na Naomi basubiye mu rugo cyangwa se muri Israheli. They Akashika prepare for them a kinsman redeemer. Imana iza gutegura umucunguzi wabo. Someone Ruth can marry and have a descendant by. Kugira ngo Rusi abyara umwana abone igisekuruza kimukomokaho. Not just anyone. Hagari buri muntu wese. He was one of the wealthiest men. Uwo mugabo waje kumushaka yari umugabo w'umukire mu mudugudu w'iwabo. Two widows that seems have no hope left in their life of ever having sons or grandsons. Abafakazi babiri bari basa naho nta cyizere bari bafite kubera ko nta mwana w'umuhungu bari barahawe. God says no, not only you will live, I will provide for you, you know, sons and descendants that will come after you. Imana ibwira Naomi ngo Naomi we, nawe ubwawe ndavuze ngo baho, hazaba abuzukuru bakomotse mu bwoko bwawe, hari ubwoko buzagukomokamo. And we know King David comes from Ruth and Naomi's line. Murabizi neza umwami Dawidi yakomotse kwa Naomi, yakomotse kwa Rusi. Because David's father Jesse was the grandson of Ruth. Yeah. Murabizi ko Yes, isewa wa Daudi yari umwuzukuru wa Rusi. God is saying to you today. Uyu munsi Imana yaje kukubwira ngo. If your situation looks so desperate, so hopeless, no one would think you will ever amount to anything. Nubwo uri mubona ubuzima bwawe bwagenze nabi, umuntu wese arakureba akavuga ati nta tuzageraho mu buzima, ariko kuba icyo naje kukubwira uyu munsi. Everyone around you expect you to live a life, you know, that is bare minimum surviving. Umuntu wese uguturaniye yarakubwira ati uko biri kose ubuzima bwawe busa n'uburi hasi cyane kandi biragaragara ko bigenda nabi cyane. God is saying to you, ariko Imana yaje kukubwirira ijambo ngo become my people and you will live. Bayo gusuhinda uko umwana wanjye uzabaho. Haleluya. If we talk about King David, reka tuvuge umwami Dawidi. He did nothing wrong but pursued by his leader Saul. Nta kintu kibi yarakoze, ariko umwami Sawuli yashakaga kumwica. He does all these good things for his country and for his king Saul. Yakoze ibyiza byose mu gihugu cye, ndetse no ku mwami Sawuli yamukoreye ibyiza mu kuri. He's the one who defeated the enemy after enemy of Saul, yet Saul said no, because you are so good at fighting, you are a danger to my kingship. I'm going to come after you and kill you. Nubwo yagenda agatsinda abanzi ba Sawuli, yatsinze abanzi benshi, ariko Sawuli aramubwira ngo ubwo wahindutse intwari rero biragaragara ko watwara ubwami bwanje, nta kindi ngomba kugukorera, ngomba kukwica. Ariko umva uko Imana nawe ikubwiye uno munsi. Hari ibintu byiza wakoze mu buzima bwawe. Umwanzi wawe Imana igiye kumwitaho. Nubwo bagaragara ari abantu bakomeye mu buzima, ariko umunsi umwe uzahagarara ahantu kugira ngo Imana ifate gutsinda igusingirize ubwoko bwayo. Ntureke ibikuri birimo bikubaho none ngo bigutsinde, ntubyemerere kugutsinda. Niba waratakaje ibyiringiro byawe, uyu munsi Imana yaje kukubwira ngo baho, kandi baho waratsinze, hinduka umutsinzi wereye none. Wavuga ate se ko numva ibyo ngibyo ari mu isezerano rya kera, ese mu isezerano rishya naho hari abantu Imana yagiriye neza gutyo? Hari uwo mfite. Now Jesus had a very good name, Lazarus. Yesu yari afite inshuti yitwaga Lazaro. Now if you have heard of Mary and Martha, Lazarus was the brother of Mary and Martha. Niba hari amateka muzi y'uwitwa Marita na Mariya, musaza wabo yitwaga Lazaro. Jesus came to their town once again because they,
Jesus had visited them many, many times because they are their friends. Yesu yarabasuye kenshi kubera ko zari inshuti ze yabasuye kenshi ariko umunsi umwe aragaruka mu mujyi wabo kandi. In fact, Mary and Martha had sent people to tell Jesus, come quickly, your friend Lazarus is dying. Hazi inkuru ibwira Yesu ngo nyamoneka wihute vuba na bwangu inshuti yawe Lazaro ararwaye. But when Jesus got there, Lazarus was dead for 4 days. Ariko Yesu yaje kuhagera Lazaro amaze iminsi ine mu mva amaze iminsi ine yarapfuye. Now people saw that Jesus was going to the tomb. Abantu babona Yesu arimo agenda agana ku mva ya Lazaro. They said, don't go in. He's been dead for 4 days. Batangira kumufata atoya wijyayo. Dore amaze iminsi ine yarapfuye bamuhambye amaze iminsi ine. Arimo aranuka. He's been dead for 4 days. Amaze iminsi ine afuye. Do not go in. Nyamuneka wikwinjira hariya hantu. But you know what? Ariko nimwumva inkuru nziza aha hantu. For Jesus. Kuri Yesu that is nothing. Kunuka ni ikintu kitakibaho. Because Jesus going to the tomb. Yesu agenda yegera iva yahamagaye Lazaro ngo Lazaro kanguka. You see, now if people around you think you are dead to the whole world, doesn't matter anymore, you know, you're gonna stay dead and you know, nothing can, no one can do anything. Hari abantu mu butima bwawe bagereza igihe bakubwira ngo muvandimwe urasa n'uwapfuye kandi aho hantu wagiye ntabwo uzavayo. Abo bantu bakubwiye ibi bintu ngira ngo nkubwire nanjye ayandi magambo. Jesus is saying to you, uyu munsi Yesu yaje kubwira iri jambo ngo nubwo isi yose yavuze ngo warapfuye, yego warapfuye kuri bo. You become my friend. Ariko nuhinduka inshuti y'Imana. You accept me into your heart. Kandi ugakenera ngo Yesu aze mu mutima wawe. Then today, uyu munsi, you will be alive. Urongera ube muzima. You will be alive. Ura muzima. That you will come back alive. Urongera ugarurwa ubuzima. No matter what the situation seems to be. Nubwo bigaragara bigoye. Now, let's come to Jesus. Uyu munsi rero ndabahamagarira ngo mwegere Yesu. Haleluya. Twegere Yesu. When Jesus Christ was hanging on the cross. Yesu igihe yari ku musaraba. When he was dying and crying out, Father, Father. Igihe yari mafa arimo ahamagara ngo data data. Why have you forsaken me? Kuki wandetse? This God. Iya mana twagiye tuvuga. That told Noah to live. Imana yabwiye Noa ngo baho. That told Abraham to live. That told Rahab, Naomi, Ruth, David, Lazarus to live. Imana yabwiye Rahabu, ikabwira Naomi, ikabwira Rusi, ikabwira Lazaro. Abo bose yabwiye ngo baho. Turn around and say, I do not see you, my only begotten son. Arahindukira, hallelujah. Mwumvira ijambo. Imana wa munsi Yesu yari mataka Imana imutera umugongo iravuga ngo oya mwana wanjye ntabwo nkeneye kubaho wewe fa. Why? Kuki? He has power to keep Jesus alive. Imana yari ifite imbaraga zo gukiza umwana wayo. But no, he said you die. Ariko Imana iravuga ngo oya ntabwo uri bubeho wewe fa. My only begotten son, you must die. Wa mwana wanjye w'ikinege we ifa. The sin of the whole world. Can defeat it, so you and I can have eternal life. Kugira ngo nge nawe tuzabone ubugingo buhoraho. This God who loves you so much. Imana igukunda urukundo rungana gutyo. That is willing to send his son to die for you and me. Yohereje umwana wayo w'ikinege kwa ngo gupfire nange mfire. Is saying to you today. Uyu munsi yaje kubwira aya magambo. Live. Baho nawe. Accept me. Emera Yesu. Invite me into your heart. Ongera kandi umwishyize mu mutima wawe. So you will live forever. Kugira ngo uzabeho iteka ryose. So you will party with my sons and daughters in heaven forever. Kugira ngo nawe uzahimbaze Imana n'abahungu n'abakobwa b'Imana mu ijuru. You think all these choirs, all these singers here dancing and singing is fun?
You have seen nothing yet. Ndakababwira mwabaririmbyi. Hallelujah. Ibi murimo muririmba mujina biracyari bitoya nimugera mwijuru muzaririmba birenzaho ngaho. Because one day umunsi umwe we'll be in heaven. Tuzaba turi mwijuru. We'll be dancing on the street of gold. Tuzaba turimo tugenda turirimbira mu mihanda y'izahabu. We will drink from the living water. Tuzaba turatunywa amazi y'ubugingo buhoraho. We will eat from the food, the tree of life. Tuzarira ku giti cy'ubugingo. And our name will be on the book of life. Kandi amazina yacu azaba yasomwe mu gitabo cy'ubugingo. That you will live forever. Kandi tuzabaho iteka ryose. You will sing forever. Tuzaririmba iteka ryose. You will dance forever. Tuzabyina iteka ryose. And the best part of all, you will worship God forever. Kandi cyiza kirenzeho tuzahimbaza Imana iteka ryose. This God who loves you so much, Imana died for you. Imana yagukunze ikageza ubwo igupfira. This God who not only died for you, but this is a God that with unlimited resources. Iyi Mana yagupfiriye ntago ari ugupfa gusa, ifite n'umutungo udashira. Come accept him. Vaya wemere Yesu. So you can live abundant life here on earth. Kugira ngo uzabeho ubugingo buhoraho hano mu isi. And live forever in everlasting joy in heaven. Kandi uzabeho ibyishimo bidashira no mu ijuru. As good as an engineer I am, I can only bless the world with technology like smartphones. Ubwenge bwanjye Imana yampaye, umva icyo nageraho gusa kimwe. Nafata telefone nk'iyi, kayigira ntoya, isigahabwa umugisha kubera ko itwaye telefone ntoya. Naho gusa nagarukira. But God is different. God has even more wisdom and even more resources. He will bless you with the things that you will need. Ariko ya Mana ndimo mbabwira, ifite umutungo udashira, ifite ubwenge budashira, nawe ubwawe yaguha ubwenge, yaguha n'icyo gukora. That is why we come here to the city to you today. Niyo mpamvu twaje uyu munsi duhagaze hano muri uyu mujyi wanyu. So come and accept him. Muze mwemere Yesu. I'm going to ask the local pastor now right now to come up here. Reka saba pastori ba hano batambuke pastori ba hano batambuke dufatikanye. Ndifuza ko mwasengera abantu. To accept this God that loved them so much and want them to live. Baze bemere Imana ibakunda urukundo kandi Imana yaje kubabwira ngo nibabeho. Nyamuneka mutambuke hano hejuru nta kibazo. Thank you. God bless you, brother. Ya, agira umupasteri. Yego, habagara abantu bakizwa. Maze kumva ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugeze mu mwanya wo kugira ngo abantu bashaka kwiyunga n'Imana, bashaka kurushaho kwegera Imana, barushaho kwegera urukundo rw'Imana, kuko Imana yaduteguriye iki giterane, hari ibyo ishaka gukora hano mu Bugarama. Iki kibaya cyacu, iyi zone yacu, ndetse kuzamuka gushyika hariya haruguru, hari umugambi Imana ukomeye ifite kuri iki kibaya, igira ngo igaragara aha hantu, iciye mu bwoko bwayo biciye mu ijambo ryayo. Wowe rero wumvise ijambo ry'Imana ukaba warinezerewe, ukifuza yuko aricyo ryahindura mu bugingo bwawe, karibu hano uganire n'Imana kugira ngo tuze gusoza uyu munsi wa none. Hari icyo Imana ikoze mu bugingo bwawe, hari icyo ihinduye, hari ibishyashya yubatse mu bugingo bwawe kugira ngo urusheho gukorana nayo. Waba ari bwo bwa mbere, birashoboka wahageze uyu munsi wa none, nawe ntabwo uhejwe ahantu ngwino wegera umwami. Mwami aragushaka, mwami aragukeneye kugira ngo agire ibyo yubaka muri wowe bishyashya, kuko ni umugambi w'Imana muri iki kibaya. Karibu rero, turakurindiriye, turagutegereje kugira ngo ugire icyo uganira n'Imana uyu mugoroba none. Hari ababa bahari? Niba bahari, nibarengere baze hano. Ese hari ababa baje none bwa mbere tutateranye nabo? Abo nabo nibaze, baze imbere y'Imana, irabakeneye nk'uko mu iminsi itambutse hari abagiye biyunga nayo. Abo ngabo nabo yarababonye, irabanezererwa. Karibu rero imbere y'Imana hano. Nitegereje umusaraba, o Yesu yadupfiriye. Karibu rwose, karibu. Mbonye ndamutakira.
karibu ku mwami wawe muze rwose umwami yabategereje nabari hirya nabo barengere baze hano mani bahumugisha rwose Karibu papa, karibu rwose, karibu. Mwami aragukeneye umugore wa none. None n'umunsi wo gusoza rwose ahuri wemerera umwami uze hano. Baswe izina rye ryogezwe uriya mu mama mu mwanya tambuke mukecuru rwose mu mwanya soye bariya ko nibegere uriya nawuje nabo babafashe rwose baze hano sokonzi mukecuru rwose karibu karibu ku mwami wawe rwose aragutegereje karibu uyu mugoroba wa none abashyitsi baze kuva hano ntibave hano wumva mu mutima wawe hari ideni ufite n'umwami wawe hari impamvu imana yashatse kugira igiterane gikoreka hano hari umugambi ukomeye imana ifite karibu rwose karibu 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 Mwami Yesu rwose nawe arakurindiriye karibu karibu tugiye gusenga niba hari abandi basigaye none niwo musozo w'iki giterane cyacu niho abashyitsi kuri message imana yari yabahaye ngo baze babwire abo muri iki kibaya amaze abazemera bose abazumva inyigisho bigishije bazumva ijambo ry'imana bazabwiriza aha hantu bakemera bagapfukama imbere y'umwami umwami azabagira neza nyabuneka iyi migisha mwami atanze muri iyi bugarama tuze gusigara muri wowe hari ikibazo cyaba gisigayemo ahubwo wemere uzi imbere y'umwami asigaye baze gusoza nawe uvuga uti iyi minsi umwami yangiriye neza reka dusabe umusaza wacu nyirinkindi asenge imana mushumba mwami imana yacu haleluya mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu izina duherwa mu imigisha izina tubonera mu imbabazi imbere yawe amina izina ryegeranije isi mu buryo bw'umwuka haleluya uyu munsi abanyamerika n'abanyabugara mukaba waduhuje haleluya nibyo turagushimira iyi minsi waduhaye nokuri kandi turagushimira ijambo ryawe watugeneye muri iyi migoroba tukaba tugeze kuri uyu mugoroba w'umusozo twongeye kubona abagaragu bawe n'abaja bawe haleluya abantu baye bahindishijwe umushyitsi n'ijambo ryawe kandi bazanye amaganya yabo bayasuka imbere yawe bazanye ibyaha n'ibicumuro bibagoye kugira ngo ubaruhure baramburira ikiganza cy'imbabazi umuntu wese umukoreho mu buryo bw'umwuka kandi yumva ijwi ryawe bwite rimubwira ngo urababariwe kandi yumva ijwi ryawe rimubwira ngo ndakwishingiye
maze yumva bohotse mu mutima ingingo z'inyagambure zikore maze guhera muri uyu mugoroba n'iminsi isigaye inyuma baba bahesha izina ryawe icyubahiro nawe ugendana nabo kandi ujye ubahamiriza aho baciye hose mu miryango yabo aho bavuye no mu karere ku bwa Yesu Kristo mwami wacu amena reka dusabe abakuru b'itorero bari hariya baganirize ubwoko bw'Imana muce hariya mugende hariya babaganirize hariya hirya muganirira korari muce hariya korari umuhuza korari umurinzi